reka twongere tubahe ikaze muri aya makuru ndetse na n'imbikomojeho mu ngingo z'ingenzi. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakiriye Sir Ian Wood, ni umuyobozi wa mukuru w'umuryango witwa The Wood Foundation, akaba kandi ari nawe wawushinze, ndetse yanakiriye umuyobozi mukuru w'ikigo cy'Ubufaransa gishinzwe iterambere mpuzamahanga Remy Rio. Reka tubibaze Fiston Felix Habineza. Sir Ian Wood, umuyobozi mukuru w'umuryango The Wood Foundation, akaba ari nawe wawushinze, yakiriwe na Perezida Kagame kuri wa Gatanu. The Wood Foundation ni umuryango ukora ibikorwa byo guteza imbere umuturage n'ubukungu muri rusange, uherutse kwegurira abahinzi b'icyayi imigabane wari ufite mu ruganda rw'icyayi rwa Mulindi Tea Factory. Uru ruganda kuri ubu rucungwa n'abaturage 100%, rutunganya ibiro miliyoni 18 buri mwaka. Kuri wa Gatanu kandi, Perezida Kagame yakiriye muri village Rugwiro umuyobozi mukuru w'ikigo cy'Ubufaransa gishinzwe iterambere mpuzamahanga Remy Rio. Ni nyuma yuko iki kigo gifunguye kuri wa kane ku mugaragaro ibiro byacyo biri mu mujyi wa Kigali. Ambasaderi w'Ufaransa mu Rwanda Antoine Amfrey nawe waruri muri ibi biganiro, yavuze ko ibiganiro byibanze ku mubano hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa. Kuri wa Gatanu kandi, u Rwanda n'iki kigo cy'Abafaransa gishinzwe iterambere mpuzamahanga bashyize umukono ku masezerano yongera ibigo bya Expertise France na Propaco mu masezerano u Rwanda rwagiranye na Agence Française de Développement mu kwezi kwa Gatanu umwaka ushize, yemerera iki kigo kugira icyicaro mu gihugu. Na masezerano umunyamabanga wa Leta muri Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Professeur Nshuti Manase avuga ko azafasha mu iterambere mu nzego zitandukanye. Aya masezerano hagati y'u Rwanda na France akwaciye mu bigo byabo bya development cyangwa iterambere bizadufasha mu iterambere ry'igihugu cyacu. Harimo izafasha bikora ku giti cyabo cyangwa bikorera, harimo izafasha Leta mu buryo butandukanye, harimo amashuri, mu mavuriro, n'abazafatanya n'abikorera cyane cyane mu mishinga yabo, kubateza imbere no kubaha amafaranga yo kwiteza imbere. Expertise France ni ikigo cy'Ubufaransa gishinzwe ubufatanye mpuzamahanga mu bya tekinike, naho Propaco ni ikigo cy'Ubufaransa gishinzwe guteza imbere urwego rw'abikorera hagamijwe iterambere rirambye. Ibi bigo byombi bikaba ari amashami ya Agence Française de Développement. Fiston Felix Abineza, i Kigali. Naho madame wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame yagiranye ibiganiro na madame Catherine Russell, n'umuyobozi mukuru w'ishami rya Loni ryita ku bana UNICEF. Ni ibiganiro byabereye ku biro by'Imbuto Foundation hano i Kigali, byibanda rero ku musaruro ukomeje kuba mu bufatanye hagati ya UNICEF n'Imbuto Foundation muri gahunda zitandukanye. Catherine Russell ari mu Rwanda, aho biteganyijwe ko azahura n'urubyiruko n'abayobozi mu nzego zitandukanye baganira ku bijyanye no gukorera hamwe mu kubungabunga uburenganzira bw'umwana. Kandi hatangijwe gahunda y'imyaka ine, ni gahunda yiswe Plan National pour l'enseignement et l'apprentissage du français au Rwanda, ikaba igamije guteza imbere imyigire ndetse n'imyigishirize y'igifaransa. Bikubiye mu masezerano yasinywe hagati y'ibihugu byombi, hagati ya Ministeri y'Uburezi n'ikigo cy'Ubufaransa gishinzwe iterambere. Reka tubibaze Fiston Felix Habineza. Mu ishuri abana bari kwiga igifaransa, ni isomo bakunda kuko banumva kamaro kuri ururimi. Je parle ça depuis que je suis en deuxième maternelle. Mvunda kwiga igifaransa nuko iyo nyivuga mba numva ntewe ishema no kukivuga. Nkunda kwiga igifaransa kuko gifasha cyafasha umuntu kujya mu bindi bihugu akaba yavugana n'abantu akamenyana nabo. Bamwe mu barimu bigisha igifaransa bagaragaza ko ari isomo abana bakunda, ariko ko umubare w'abakigisha ukiri muto, bakifuza ko nabo ubwabo nk'abarimu bakwiye guhora bongerwa ubumenyi kuri uru rurimi. Yewe ku giti cyanjye nirwo rurimi nize mu gifaransa, ni ukuvuga ko byanyorohera kugira ngo rwakire kandi mfashe n'abandi. L'enseignant a toujours besoin d'apprendre. Umwarimu mwiza ahora ashaka kwiga. Niba badufasha rero tukabona ayo masomo y'igifaransa, twaba dusubijwe kuko natwe turashaka kwiga. Minisitiri w'Uburezi Dr. Amaria Valentine agaragaza ko gahunda yiswe Plan National pour l'enseignement et l'apprentissage du français au Rwanda igamije kongera abarimu bigisha igifaransa no guteza imbere imikoreshereze yarwo muri rusange hagamijwe iterambere rirambye. Ibikorwa by'iterambere byose biza mu gihugu
ndetse no kuba twasohoka tukajya gukora hanze y'igihugu. Nta guhitamo igihugu ukoramo cyangwa nta guhitamo umushoramari mukorana cyangwa nta guhitamo investment za mu gihugu. Ibyo byose rero bisaba kuba ufite maîtrise y'ururimi kugira ngo ubashe kuvugana nabo muhura nawe. Niyo mpamvu nyamukuru tugomba guha imbaraga ururimi rw'igifaransa mu mashuri yacu. Icyo nicyo cya mbere kuko bijyana mu murongo umwe na vision 2050 kubaka umunyarwanda ushoboye. Arashoboye mu byaza, ashoboye gukora ariko abashije no kubivuga. Umuyobozi mukuru w'ikigo cy'Ufaransa gishinzwe iterambere Remy Rayu uri mu ruzinduko mu Rwanda avuga ko iyi gahunda ari ingirakamaro cyane. C'est une chance pour les Rwandaises et pour les Rwandais, c'est une chance pour nous tous. Na mahirwe ku Banyarwanda ariko ni namahirwe kuri twese kuko abana b'abanyarwanda bazabona kuri ubu burezi bazagira uruhare mu iterambere ry'uru rurimi rw'igifaransa, bazazana amagambo mashya y'ikinyarwanda mu gifaransa, bazavamo abasizi n'abahanzi mu gifaransa, kandi byo ni ubukire bw'ururimi niko kurwagura. Na makuru meza kandi ashimishije u Rwanda rwumvise kubijyanye na francophonie. Entendre cette voix dans la francophonie. Ni gahunda igenewe miliyoni 10 z'amayero izamara imyaka 4. Ikabije isanga indi sanswe y'umuryango w'ugo bikoresha igifaransa OIF nawo usanzwe uzana barimo abakorera bushake kuza guhugura abo mu Rwanda bigisha uru rurimi, ndetse umwaka utaha w'amashuri hakazaba hari abagera kuri 70. Fisto Felix Abineza, Kigali. Muyandi makuru, abadepite basabye Minisiteri y'imari n'igenamigambi kurushaho kunoza igenamigambi n'ikurikirana bikorwa ry'imishinga ya leta kuko ngo iyo bidakozwe neza bihombya leta. Reka tubibaze Mutesi Francine afatanyije na Pierre Celestin Gataraya. Kuri uyu wa gatanu, Minisitiri w'imari n'igenamigambi Dr. Uziel Ndagijimana yagejeje ku Nteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite ibisubizo mu magambo ku bibazo bijyanye n'igenamigambi n'ikurikirana bikorwa ry'imishinga ya leta n'ibibazo bigaragara mu mitangire y'amasoko. Bimwe mu bibazo bigarukwaho ni imishinga itangira gushyirwa mu bikorwa nta nyigo yakozwe, amasoko atangwa ku biciro biri hejuru y'ingengo y'imari aba yarateganirijwe, amafaranga asubizwa abaterankunga kuko kuyabyaza umusaruro byananiranye, ibikorwa byubakwa kimwe n'indi mitungo igurwa ariko ntibibyazwe umusaruro, imishinga itihuta, gutinda kwishyura ba rwiyemezamirimo n'ibindi. Ibi byagaragajwe na raporo y'umugenzuzi wa leta y'umwaka w'2019-2020. Abadepite bagaragaje ko bifite ingaruka zikomeye. Ugasanga ayo mafaranga kubera kunanirwa kuyakoresha abaterankunga barayisubiza. Nyakubahwa Speaker, ikibabaje ni uko turengaho tugafata inguzanyo kuko igihugu cyabuze amafaranga, kandi hari amafaranga abaterankunga bishubije kubera kutayakoresha. Akenshi abari barimo gukora iriya mihanda basaba n'inguzanyo, bityo bishobora kuba gutuma n'inguzanyo baka basabaho inyungu z'ubukererwe. Nibajije nyakwa Speaker, iyo batinze kwishyurwa ese baba bariho bate nka rwiyemezamirimo? Ese abakozi bakoresha baba bemeze bite? Wenda nyakwa Speaker, natanga urugero muri raporo twagejejweho ikurura yatinze kwishyura mu gihe cy'iminsi 3,386. Aho ngaho umuntu yakwibaza kuko mubona atari ikibazo. Abadepite bagaragarije Minisiteri y'imari n'igenamigambi ingaruka imikorere mibi yagiye igira ku baturage, ndetse bikanahombya igihugu muri rusange. Bavuze ko hari imishinga 16 igenda biguru ntege, nyamara ifite agaciro ka miliyari zisaga 114, imishinga yatawe na ba rwiyemezamirimo kubera kutishyurwa, nyamara ifite agaciro ka miliyari zigera kuri 12 n'ibindi bihombo. Minisitiri w'imari n'igenamigambi Dr. Uziel Ndagijimana yemera ko habaye amakosa ariko akagaragaza ibyakozwe mu kuyakosora. Ariko no kureba none ko n'imishinga ubwayo iri mu gushyira mu bikorwa, irimo itera imbere, bityo ukava akabona raporo igaragaza ko umushinga urimo kugendera ku gihe, ko amafaranga ateganyijwe arimo akoreshwa kandi agakoreshwa neza hubahirizwa amategeko. Ariko n'itangwa ry'amasoko tutarangwa rya amasoko yaratanzwe gusa, ariko no kureba n'uburyo yatanzwe kugira ngo amakosa yabayemo agaragare, ariko harimo no gukumira. Uburyo ni bushyashya, turashaka kureba icyavamo, ariko intego ni uko gukurikirana ibikorwa, gukurikirana uburyo bikorwa n'uburyo bwahiriza amategeko yose bahirizwa, bigomba gushyiramo imbaraga kugira ngo
tunoze imikorere. Aba depite yavuze ko yanyuzwe n'ibisobanuro mu magambo byatanzwe ku bibazo byagaragajwe n'ikirimo gukorwa. Francine Mutesi, Televiziyo y'u Rwanda. Hari bamwe mu bashoramari bari mu Rwanda bavuga ko batangiye ibiganiro biganisha ku bufatanye no guterwa inkunga n'ikigo cy'Abafaransa gishinzwe iterambere cyangwa se Agence Française de Développement. Ni mu gihe umuyobozi mukuru w'iki kigo Remy Rio uri mu ruzinduko rw'akazi mu Rwanda agaragaza ubushake bwo kwagura ibikorwa bigamije iterambere ry'ibihugu byombi bitewe n'imibanire myiza u Rwanda n'Ubufaransa bifitanye. Jean-Claude Mutuyezu yafatanyije na Cindy Heba Yusuf. Kuva mu mwaka w'1965 ikigo cy'Abafaransa Borore Logistics gikorera mu Rwanda, aho muri rusange gitanga serivisi z'ubwikorezi bw'ibicuruzwa biva cyangwa bikajya mu mahanga. Mu Rwanda iki kigo kimaze kugira ishoramari rifite agaciro ka miliyari zisaga 40 z'amafaranga y'u Rwanda. Umuyobozi wacyo mu Rwanda nkubitoroje avuga ko batewe ishema n'uko umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa urushaho kuba mwiza, bigatuma ishoramari rikomeza kwaguka. So, nibwira ko hari ubushake ku mpande zombi bwo kugira ngo ubucuruzi bwaguke. Kuri twebwe rero turabikurikira cyane nk'uko dukurikira iby'ahandi nagari by'Ubufaransa guza dukurikira kuko dukorera hose nk'uko nabikubwiye. Ntabwo iby'Ubufaransa byo dukurikira gusa, ahubwo dukurikira n'ibindi bihatandukanye. Ariko kuko muri kumbaza ibyo ku Bufaransa ni ikintu gikomeye kuri twebwe, na amahirwe mashyashya abonetse kuri iyo mikoranire ndetse n'imibanire myiza y'ibihugu. Twumva rero tutazatangwa kugira icyo tuyakuramo. Ku nshuro ya kane umuyobozi w'ikigo gishinzwe iterambere ry'Abafaransa Agence Française de Développement Remy Rio ari mu ruzinduko rw'akazi mu Rwanda. Bimwe mu by'uyu muyobozi yifuza ni ugukomeza gushyigikira umubano mwiza uri hagati y'ibihugu byombi, kandi ibikorwa bifitanye isano n'iterambere bikarushaho kwiyongera harimo n'ikoranabuhanga. Nous sommes partout dans le monde et nous voulons bien sûr l'être. Dukorera ku isi yose, ariko birumvikana ko twifuza no kuba hano mu Rwanda kandi mu nzego zose. Urwego rushya twashyizeho kandi dutekereza ko ari ingenzi arirwo twise Digital Africa ruzaba rufite imikorere yihariye. Twizera ko bizagira u Rwanda akamaro ko uyu mushinga mugari twamaze kuganiraho na guverinoma y'u Rwanda. Avec le gouvernement rwandais sur le digital, bien sûr. Kuva mu mwaka wa 2019 biciye muri iki kigo hamaze gutangwa miliyoni 118 z'amayero, no kuvuga asaga miliyari n'ubundi 118 z'amanyarwanda. Ndetse ubuyobozi bw'iki kigo bukaba busezeranya ko mu gihe cy'imyaka ibiri iri imbere hazaba habonetse izindi miliyoni 200 z'amayero biciye mu nguzanyo no mu nkunga. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi Uwera Claudine asanga intambwe ikomeje guterwa ari umusaruro w'imibanire y'ibihugu byombi n'ubumenyi bashaka ko dufatanya kongera ari ukwigisha ururimi rw'Igifaransa ndetse n'imishinga iri imbere, kandi mu by'ukuri ijyanye n'icyerekezo cy'igihugu. Twe nk'abanyarwanda nk'u Rwanda turabona ko n'umusanzu ukomeye cyane uku kuvugurura umubano ni ikintu gikomeye kuri twe mu iterambere ry'igihugu cyacu. Turabiha agaciro cyane. Hari ibyo tugikeneye kuganira, hari ibyo tugikeneye gufatanya dukurikije aho icyerekezo cy'igihugu kiri, kandi nabo icyo tubashimira cyane bafite ubushake kandi natwe turabufite. Turumva ko ubufatanye buzagira icyo butugezaho cyane nk'igihugu. Hari hamwe mu masosiyete y'ishoramari yatangiye kugirana ibiganiro n'iki kigo cy'Abafaransa gishinzwe iterambere kugira ngo bagure imikoranire. Viki murabukirwa hakuri ikigo Divar Great Lex Limited gifite umushinga wo kubaka ihariro rigari ku Mukimihurura. L'FD à côté nous businessman, l'FD a le volet. Iki kigo gikunze gutera inkunga ibikorwa by'abikorera biciye mu kigega cyashyizweho. Turimo kuganira nabo kugira ngo turebe uko batera inkunga umushinga wacu. Naguhamiriza ko ibiganiro birimo kugenda neza kugira ngo ibikorwa byacu bizagere ku ntego. Kuri ubu amasosiyete 30 akomoka mu gihugu cy'Ubufaransa akorera mu Rwanda yamaze gukora ihuriro rigamije guhanahana amakuru no gushishikariza andi masosiyete kubirebana n'amahirwe y'ishoramari ari mu Rwanda kugira ngo nayo ashobore kuhashora imari. Jean-Claude Mutuyezu, i Kigali.
naho bamwe mu bagana serivisi z'amahoteli n'amaresitora mu mujyi wa Kigali basanga kugira ngo zirusheho kunoga ari uko abazitanga bahugurwa bakigishwa indimi z'amahanga. Urugaga rw'abikorera rwo ruvuga ko rugiye gushyira imbaraga muri uru rwego hagamijwe kwitegura inama ya CHOGAM. Reka tubibaze Mbabazi Dorothy yafatanyije na Byron Dayambashe. Ni mu masaha ya mu gitondo hirya no hino mu mahoteli n'amaresitora mu mujyi wa Kigali, abashinzwe kwakira abakiriya barashishikaye ku murimo. Aba bavuga ko nubwo bari barakomwe mu nkokora na COVID-19, kuri ubu bishimira kuba barongeye kwakira ababagana nk'uko byahoze. Iyo rero umukiriya aza ukamuha serivisi akagenda yishimye, akaguha feedback nziza kandi agakomeza ananagaruka, iyi industry turimo ni industry ya tourisme, kandi kubera pandemic yabaye muri iyi myaka ishize tourism ikaba yarahagaze, kuko n'ubundi dukora dutanga service nziza, dukora ibintu biri kuri standard. Rero umushyitsi uko yaza kose, aho yabaturutse, igihugu cyari cyose yabavuyemo, urwego rwose yabariho, turamwakira na cyose. Ku ruhande rw'abaganiza service bashima uburyo zigenda zivugururwa, nubwo ngo hari ibigikwiye kunozwa. Aha niho dufatira amafunguro, bakaduhana cafe ndetse na ji. Mu byukuri service za hano ni nziza. Abakiriya baraza nk'uko nguko waje mu hoteli, abana basaviva bakaza bakakwakira, bakakubaza icyo ushaka kurya, bakakubaza icyo ushaka kunywa. Bitari nka kera hahandi umuntu waza gukamara nk'isaha wicaye wabuze n'umuntu kwakira. Imbaraga ugiye kureba neza ni mu rurimi, kuko haza nk'umuntu w'umunyamahanga, noneho akabura umuntu umwakira ngo amubwire icyo ashaka. Buri mezi atatu ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bugirana ibiganiro n'abikorera bo mu mujyi wa Kigali, mu rwego rwo kubashimira uruhare bagira mu iterambere ry'uyu mujyi ndetse no kubagaragariza amahirwe hari y'ishoramari. Bamwe mu bikorera ngo baterwa ishema no kubona Kigali cyeye babigizemo uruhare, nubwo nabo hari ibyo bakwiye gufashwa byatuma barushaho gukora neza. Nimba nshoye muri commercial building, umujyi ukadufasha kugira ngo noneho ibe yashobora ku gerageza kukangurira abandi banyarwanda bakorera ahantu hatari heza, bagashobora kuba babakangurira kugira ngo baze natwe baduteze imbere. Bacyafite imbogamizi z'ibigo bimwe na bimwe kandi byitwa ko ari ibya leta bitari byumva ko bigomba gukoresha produits za made in Rwanda, urugero nka hand sanitizer. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Pidensi Rubingisa avuga ko urwego rw'abikorera rufatiye runini iterambere ry'umujyi wa Kigali. Ni muri urwo rwego nk'ubuyobozi bafatanya kurebera hamwe icyatuma serivisi zitangwa n'abikorera zirushaho kunoga. Ese hitezweho iki kuri buri rwego, kuko aya mahoteli agiye agira ibyiciro bitandukanye n'izo resitora nini, kugira ngo wa muco dufite umujyi w'igihugu kizwi gutanga serivisi nziza cyakira abantu na yombi n'ahashobora kubakira imbogamizi hanozwe. Umuyobozi w'urugaga rw'abikorera mu Rwanda PSF Robert Bafakurera ashima uburyo umujyi wa Kigali ugaragariza abikorera amahirwe y'ahari ishoramari, akavuga ko urwego rw'amahoteli nkuru fatiye runini iterambere ry'umujyi wa Kigali, ngo mu rwego rwo kwitegura inama ya CHOGAM rugiye gushyirwamo imbaraga zidasanzwe kugira ngo rurusheho gutanga serivisi inoze. Turabizi neza ko CHOGAM igiye kuza ejo bundi kwa gatandatu, ariko twari dusanzwe tunabizi yuko imaze kwimurirwa inshuro ebyiri mu myaka ishize, kandi twakomeje kwitegura. Turanakangurira bagenzi bacu yuko tugomba kugaragara neza imbere y'abazatugana. Imibare itangwa n'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB igaragaza ko mu mwaka w'2020 handitswe imishinga ihwanye na miliyari imwe n'ibice bitatu z'amadolari ya Amerika. Uyu mubare warazamutse mu mwaka w'2021 kuko handitswe imishinga ihwanye na miliyari eshatu n'ibice birindwi z'amadolari ya Amerika. Iyi mishinga izashyirwa mu bikorwa n'abikorera mu gihe cy'imyaka itanu, ikazatanga imirimo 48,000. Mu mwaka 2021 kandi ubukungu bw'igihugu bwazamutse ku kigero cy'19%, aho uruhare rw'abikorera ari 41%. Urwego rw'igihugu rw'imiyoborere ruherutse kugaragaza ko serivisi z'abikorera mu Rwanda zitangwa ku kigero cya 89.42%. Mbabazi Dorothy, i Kigali. Naho imiryango 12 yatujwe i Bugesera mu nzu zubatswe n'umunyarwandakazi utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, baravuga ko ubuzima bwabo bugiye guhinduka kuko ngo babagaho mu buzima bugoye. Kwizera John Patrick. Nagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko intumbero yanjye numva ko nkwiriye kuzagaruka nkagira umumaro mu gihugu.
Mukarubega Janine ni umunyarwanda kazi wagiye gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri 2005 muri 2010 nibwo yatangiye kujya afasha abana batishoboye gusubira mu ishuri yatangiriye ku bana 10 ubu bararenga 100 uyu muryango ujya gutangira icyambere wari uburezi kushaka intego yanjye yari yo kuvuga ngo umwana w'umunyarwanda ufite ubwenge kubuzwa kwiga nuko babara abakene cyangwa ari impfubyi kw'icyo kintu ningira uburyo nkagira n'abandi banyumva ko nzaharanira gufasha abo bana ibikorwa by'umuryango udaharanira inyungu Mukarubega yashinze byaragutse maze atangira no gufasha imiryango itishoboye kubona aho kuba imiryango 12 niyo yatujwe ntarama mu Bugesera mu nzu zifite agaciro ka miliyoni zisaga 200 z'amafaranga y'u Rwanda iyi nzu navuga ko izigihe kandi twabyakiriye neza cyane kubera ko hari ubuzima bwacu bugiye guhinduka ndetse bwaranahindutse bwatangiye guhinduka kubera ko mu mibereho yacu ya buri munsi yari tugoye harimo no gusembera no kuba mu nzu z'ubukode ni ikintu cyatunejeje cyane kubera ko muri iyi minsi nta hantu twari dufiteho kuba ariko ni umugisha twagize kuba twongeye gutuzwa mu mazu ameze gutya y'icyerekezo afite ubwiza gusa byatunejeje imitima yacu yanezerewe cyane nubwo atuye kure y'inkiko z'u Rwanda Mukarubega avuga ko ahora atekereza ku cyo yakora mu gihugu akomokamo ibyo koko mva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko sinigeze nibagirwa igihugu cyambyaye nagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko impombero yanjye numva ko nkwiriye kuzagaruka nkagira umumaro mu gihugu intego dufite turacyakomeje ku bintu by'uburezi kuzamura imiryango y'abanyarwanda batishoboye bakeneye abantu babatera inkunga kugira ngo ubuzima bwabo buzamuke nk'uko mwabibonye aya mazu twubatse dufite ndetse na gahunda yo kubaka TVET dufite gahunda yo gushyira hano muri Bugesera Clinic ndetse n'ahantu ho guhimbariza Imana buri nzu yatujwemo umuryango ifite agaciro ka miliyoni 25 ikaba ifite ibyangombwa byose bifasha umuturage gutangira ubuzima ubu ngo hari gahunda yo gutuza indi miryango 25 kwizera John Patrick mu karere ka Bugesera bafatanya ibikorwa mu iterambere mu karere ka Bugesera barasabwa kongera imbaraga mu gukemura bimwe mu bibazo bikigaragara muri aka karere ibi babisabwe mu nama yahuje aba bafatanya ibikorwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera Kwizera John Patrick ibi ni bimwe mu byagarutsweho mu biganiro byahuje abafatanya ibikorwa mu iterambere ry'akarere ka Bugesera aho bareberaga hamwe uruhare rwa JAF mu ishyirwa mu bikorwa by'imihigo ya karere bamwe bagize JAF ya karere ka Bugesera bavuga ko nubwo hari ibyo bakora kugira ngo akarere gatere imbere hari ibyo bakwiye kongeramo imbaraga impamba dutahanye ni ugushyiramo vitesse niko navuga tukarushaho gukora cyane no gutekereza ndetse no kurushaho kwegera akarere nko muri mwaka w'imihigo twemereye kubaka amazu y'abatishoboye ubu tumaze kubaka amazu 13 ariko turateganya kongera akagera kuri 22 hari amashuri twubatse y'abana batishoboye baturuka mu miryango ifite ubushobozi bukeya kugira ngo tubashyigikire nabo abana babo bazavemo abandi bantu bakorera igihugu hari ibigega by'amazi twubaka turateganya no gukora muri gahunda z'imiyoboro y'amazi kuko niyo yaba ari kilometero kimwe ukagitera inkunga karere nkeka ko ubugize uruhare runini kongera imibereho myiza y'abaturage ubagezeho amazi meza uyu munsi niyo mpamvu tuba twahuye bakatwereka imihigo ahigeze tukareba tuti imihigo igeze aha ikibura ni iki ubu n'ubu tumaze kubona ibibura muri shosho ubu turafata umwanya tujye muri za groups tugira za komisiyo ubukungu imibereho myiza imiyoborere tukicara icyo dusanze mu bukungu tukakigaho mu bukungu icyo dusanze mu mereho myiza nacyo tukakigaho tukagishakira umwanzuro kugira ngo gikemuke Murenzi Emmanuel umuyobozi w'ihuriro ry'abafatanya ibikorwa b'akarere ka Bugesera ashimangira ko hari ibigomba guhinduka ku bufatanye bwa JAF n'akarere hagamije guhindura imibereho y'umuturage ubu rero n'uburyo bwo kongera twibukiranye nk'abafatanya ibikorwa ese niki twakora niki twarushaho gushyiramo imbaraga kugira ngo wa muturage ubuzima bwe burusheho kuba bwiza ariko nawe abigize mu
uruhare kuko mu kintu dushyira imbere nka JAF ni uruhare rw'umuturage mu bimukorerwa. Ese we uruhare rwe ni uruhe? Ibi ngibi bidufasha iki? Bifasha kugira ngo wa muturage nawe agire ownership mu bimukorerwa. Nagira ownership mu bimukorerwa azabiha agaciro anabisigasira kugira ngo bimugeze kuri rya terambere dushaka rirambye. So nkumva rero abafatanyabikorwa uyu munsi ni umwanya mwiza wo kugira ngo turebe muri za initiatives dukora twakongeramo guta imbaraga kugira ngo ahakire utubazo turebe ko twadukemura. Guverineri w'Intara y'Iburasirazuba Gasana Emmanuel yasabye abagize JAF y'Akarere ka Bugesera gufatanya mu gukemura ibibazo akarere gafite, aho yagaragaje ko ibibazo bijyanye n'imirire mibi abaturage badafite aho kuba, ikibazo cy'abana batishuri bitakabaye bihari, kandi hari abafatanyabikorwa mu karere babarizwa mu nzego zitandukanye. Kwizera Jean Patrick, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Bugesera. Naho bamwe mubagana ikigega iterambere fund baratangaza ko kugeza ubu bafite icyizere cy'ejo hazaza kubera imikorere y'iki kigega, kuko bavuga ko bizeye umutekano w'amafaranga yabo, na cyane ko iki kigega gitandukanye ngo n'ibyabanje byajyaga binambura abantu. Hari ibintu byageze kubaho bikora nk'iki kigega byagiye bijyambura abantu ugasagana ba gushyize amafaranga yawe yahombye urayabuze ntumenya ukiyatwaye. Ariko wenda ngiye nk'imyaka maranye n'iki kigega namaze kunyako leta nayo ifitemo uruhare, ifitemo kuboko kwa leta, ntabwo ari bya bindi byo vuga ngo azabambura ngo amafaranga azabura. Oya, nta mpungenge mfite kuko ari bya leta, kandi leta ntabwo yakwambura abantu. Dukomeje kandi umuyobozi mukuru w'ikigo RNIT Gatera Jonathan avuga ko ijana ku ijana ari ikigega cya leta, ibidatandukanye n'ibyo abakizigamiramo bashingiraho bakizera. Umwihariko wacu uwa mbere ni uko turi ikigega cya leta, ijana ku ijana ni leta, ni nayo ishyiraho ubuyobozi kandi ni nayo idufasha cyane cyane mu mikorere. Kugeza uyu munsi rero umwihariko wacu wundi nuko abantu bashoye amafaranga mu iki kigega basonewe umusoro. Icya gatatu twihariye nuko mu byukuri twari icyo kigega cya mbere cyabayeho mu iki gihugu kiri mu rwego rw'ibigega bikomatanyije cyangwa se ibyo bita collective investment scheme, mbese twabimburiye ibindi. Ikigega iterambere fund cyatangijwe mu mwaka wa 2016. Umutungo mbumbe ikigega gifite kugeza ubu urarenga miliyari 18 z'amafaranga y'u Rwanda. No mu kwihangira imirimo umurutasate Adeline nk'urubyiruko rurangije kaminuza aravuga ko ubuhinzi bw'amatunda bumufasha kwiteza imbere, aho ndetse kuri ubu ngo atanga akazi ku baturage bari hagati ya 30 na 40 baho atuye mu kagari ka Kamusenyi mu murenge wa Byimana aho mu karere ka Ruhango. Reka tubibaze Jean Pierre Ndagijimana. Adeline umurutasate y'imyaka 28 y'amavuko yarangije amashuri mu cyiciro cya kabiri cya kaminuza mu mwaka wa 2019 mu ishami ry'itangazamakuru. Ngabonye ko guhora agenda asaba akazi biri kumugora, umurutasate yafashe umwanzuro wo kuguza amafaranga mu matsinda yabagamo aratinyuka ashora imari mu buhinzi bw'amatunda. Ni ubuhinzi avuga ko bumufatiye runini ku bw'amafaranga akuramo. Birafasha, nimba nayo nicaye mu rugo nta mafaranga ninjiza kuko umunsi nawo nshobora kubura umuntu uza kugura, kandi yaje kugura ntago nanjye nabura icyo ngura mu rugo, mbese kirahari pe, ntago nabeshye kirahari. Ubu buhinzi bwenga bwifashisha no mu bikorwa byo gufasha abana bahuye n'ikibazo cy'imirire mibi ku kigo nderabuzima cya Byimana. Kuganira n'abantu ntago wayoberwa kumenya ikibazo kiri mu murenge wawe, noneho by'umwihariko mu mudugudu wakomba mu mudugudu wa Gakurazo, kandi ikigo nderabuzima cyo mudugudu wa Gakurazo. Ndabyumva, nanjye nabyumva kuko nzi ko nanjye ndi umubyeyi narabyaye, ntago nakomera ku mwana wanjye ajya mu mirire mibi. Nkafata umwanya wanjye nkafata amatunda nkati nanjye mu rwego kugira ngo mpangane n'icyo kibazo, nanjye nembe umusanzu w'amatunda kugeza igihe bazahavira. Muri ubu buhinzi bw'amatunda umurutasate atanga akazi kuri bamwe mu baturage baho atuye. Bamwe mu bakoresha baravuga ko bamaze kugera kuri byinshi mu miryango yabo babikesha amafaranga bahemba. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere nabonye mu rugo iwanjye cyabaye impinduka, hari igihe mituweli nayiburaga leta bindi ikangurukana kubona nabuze ari kwishyura mituweli, ariko Adeline yampaye akazi mituweli nsigaye nyibona. Yarampembye nanjye nkaguramo utwo dutungo, byamara kutubona abana ku ishuri menerivale ndayebaha nta kibazo mbikura kwa Adeline. Ubundi ndabyo mu rugo wanjye nta kibazo nanjye mafite. Nge biramfasha mu rugo cyane ko mfite umuntu w'umusaza ufite imyaka 49
ubwo urumva ko njyewe naje gukora hano namugurira amata nkajya nishyura urumva rero ko ari akamaro byangiriye nakuyemo ihene eshatu nta kibazo nkura imyenda ndambara nta kibazo ntacyo rwose nashinja bosi wanjye aya matunda ya Adeline ahinze ku buso bukabakaba hegitari imwe aho kuri ubu asaruraho ibiro bisaga 500 buri kwezi ikiro kimwe ngari kukigurisha amafaranga y'u Rwanda 900 Jean Pierre Ndagijimana mu karere ka Ruhango Televiziyo y'u Rwanda ukomeje gukurikirana amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda mu buryo burambuye. Ubuyobozi bukuru bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda RMC bwabonejejwe no kumenyesha abayisilamu bose n'abanyarwanda muri rusange ku gisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhan kizatangira ejo kuwa gatandatu no kuva ku itariki 2 z'ukwa kane uyu mwaka wa 2022. Muri aka kanya kuri telefone turi kumwe na mufti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salim tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Reka wenda dusange tubabaza iki gisibo kizarangwa n'ibihe bikorwa by'ingenzi. Nk'uko bisanzwe iki gisibo kizatangira ejo niyo tariki ya mbere y'ukwezi kwa Ramadhan. Kikaba kirangwa n'abayisilamu kwiyiriza kuva umuseke wo mu gitondo utanditse kugera izuba rirenze. Ibyo ni mu masaha 12:05. Hagati aho umuyisilamu aba yiyirije ibijyanye no kurya ndetse no kunywa ndetse n'ibindi byose bidashimisha Uwiteka akaba ashishikajwe cyane muri icyo gihe gukora ibikorwa byiza by'igandukiramana bishimisha Uwiteka ibizaranga rero iki gisibo nk'uko bisanzwe no mu bihe bisanzwe urukundo ndetse n'abantu gushishikarira amasengesho ndetse n'amasengesho y'imigereka akorwa nyuma y'amasengesho y'itegeko nk'uko mubize amasengesho y'itegeko kwa Isilamu n'amasengesho atanu ariko hari andi masengesho y'imigereka akorwa nyuma kugira ngo abantu bakomeze kuzamura umusaruro ku ruhande rwabo ikindi cyane kizaranga ibihe nuko ari ibihe birangwa n'urukundo ndetse n'urugwiro ndetse no gusabana hagati y'abayisilamu n'abandi muri rusange bityo rero iki gisibo tukaba twiteze ko kizaba intangiriro ndetse no kongera mu byo abayisilamu basanzwe bakora byiza kongera nanone urukundo kigumya gushimangira iyo nzira ndetse n'icyo cyerekezo abayisilamu bahisemo mu kwemera Imana y'abayisilamu ariko nk'uko mubizi nk'abayisilamu dukunda muri iki gisibo cya Ramadhan kurangwa n'ibikorwa byo gufasha cyane cyane abatishoboye tukaba rero turi mu bihe byo gufasha ndetse n'ibihe bisaba abayisilamu kwitanga cyane kugira ngo ibyiza n'ibikorwa byabo Uwiteka ashobore kubyakira ku buryo ushimishije kandi ushimishije Uwiteka nibyo nibaza ko twavuga wenda mu bizaranga igisibo gitagatifu cya Ramadhan yego hanyuma ni ubuhe butumwa muha abayisilamu muri iki gisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhan ubutumwa nk'abayisilamu n'abandi bose muri rusange ni ubutumwa bw'amahoro bwo kugira urukundo kugira urugwiro n'ubusabane ndetse no gukunda abandi n'ibindi biremwa no koroherana hanyuma no guhozaho amasengesho cyane no gukoresha uyu mwanya n'iki gihe twahawe mu by'ukuri n'igihe ikomeye cyane ku muyisilamu aba agomba kuzamura ibikorwa bye cyane cyane umusaruro we kugira ngo ashobore kwishimirwa n'Uwiteka umuremyi wacu murakoze cyane mufti murakoze mwese kandi muzagira igisibo cyiza twese muri rusange murakoze abatuye mu murenge wa Gitoki aho ni mu karere ka Gatsibo baravuga ko bahangayikishijwe n'abakomeje kwigabiza ishyamba rya leta bakaryangiza bakaba kandi batunga agatoki abaturage bagura ubuso bw'imirima yabo bakoresha gutema ibiti no kurimbura ibishyitsi by'iri shyamba aha abaturage barereka umunyamakuru ishyamba rimaze iminsi ryarigabijwe n'abaturage basanzwe bafite imirima hafi yaryo dore ko iri shyamba rya Karubu ngo riri hagati y'ubuso bwa hegitari 150 ashize imyaka itari munsi y'ine abafite imirima irituriye bagura ubuso bw'imirima yabo bakoresha gutema ibiti by'iri shyamba ndetse no kurimbura ibishyitsi mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso ibyo abagenzi babo bavuga ko bibateza akaga mu gihe cya vuba
cyane ko iri shyamba risa nk'iriri ku musozi aho abaturage bavuga ko ribafitiye akamaro. Icyakora bagaterwa impungenge n'uko rikomeje kwibasirwa. Akamaro k'amashyamba adufatiye runini, ntabwo ibiza byakabaye bigira aho bidukora cyangwa binadusenyera. Dufite amashyamba, urabona abantu bagiye bahegereye muri make begereye ishyamba rya leta, niba bagenda baryangiza atema igiti yajyanga abone uko ahinga azamuka atubura ubutaka bwe. Iyo amaze gutema igiti agerageza buryo cyagishyitsa kirandura, aha hari ibiti ni ukugenda bigarurira nyine ubuse barahahinga. Ingaruka za mbere, imvura niramuke iguye amazi azadutwara. Amashyamba ni bimwe mu bintu bidukururira imvura, amashyamba ni kimwe mu bintu biturinda ibiza. Ashize nk'imyaka ine gahoro gahoro batemaho barandura igishyitsi bongera ubutaka bwabo. Twasaba ubufasha bakadufashira ishyamba rikabungwabungwa kugira ngo umwuzuro utazadutwara, ntituzarushye leta kugira ngo itwubakire twari dufite aho twigejeje. Nta muhoranye Silver, umukozi w'akarere ka Gatsibo ushinzwe amashyamba n'umutungo kamere, avuga ko iri shyamba riri mu mashyamba yatewe mu myaka y'1986, bityo ko ari imwe mu mashyamba akuze ndetse leta iri no kuvugana n'abikorera ngo harebwe uburyo yasarurwa ndetse akabungabungwa, cyane ko muri aka karere habarizwa hegitari 600,000 z'ubuso buteyeho amashyamba ya leta, ndetse ibi bikazavamo n'inyungu ku baturage zirimo no kubona imirimo mu isarurwa ryayo. Icyakora hakaba hari n'uburyo hagiye gukurikiranwa barengere bakangiza aya mashyamba ya leta. Leta imaze kubona ko amashyamba yatewe kera amaze gukura kandi ageze igihe cyo gusarurwa, iragenda ishaka abikorera. Ubu ngo hariho gahunda yo kubiha abikorera. Natwe muri aka karere ka Gatsibo ntitwasigaye inyuma, ayo mashyamba yose yamaze gutoranywa, yarapimwe ubuso, yapimwe n'ubunini bwayo. Igisigaye gusa ni uko ikigo gishinzwe amashyamba mu Rwanda cyo gishaka umufatanyabikorwa cya rwiyemezamirimo uzasarura akanayatera akanayacunga. Ibyo rero numva ari igisubizo kirambye mu buryo bw'imicungire y'amashyamba mu karere ka Gatsibo no mu gihugu muri rusange. Nitugira amahirwe uwikorera akaboneka vuba uzajya uza akayasarura, bizadufasha na ubwe bimufasha abonekemo inyungu, abaturage babona akazi, kuba zabonye akazi bazabonye inyungu ziva ku mashyamba, ndakeka batazongera kuyangiza. Naho ikigendanye n'ibihano byo umuntu wese yagaragaye ko yarengereye cyangwa se yigabije umutungo wa leta arakurikiranwa. Igitabo cy'amategeko hano mu Rwanda kirabiteganya ko umuntu ashobora gucibwa amande cyangwa se hakaza n'igifungo. Amakuru atangwa n'ishami rishinzwe amashyamba n'umutungo kamere mu karere ka Gatsibo agaragaza ko mu kongera ubuso bw'amashyamba ariko hatirengagijwe n'indi myaka, hari gahunda y'uko buri mwaka hazajya haterwa ibiti bivangwa n'imyaka birenga 500 mu rwego rwo kuzajya byibura babona ibicanwa batabangamiye amashyamba ya leta, cyane ko hashakwa ko ubuso bungana hegitari 12,250 by'amashyamba yaba ya leta n'ay'abaturage butagabanuka ahubwo bwakwiyongera. Olivier Tuyishimire mu karere ka Gatsibo. Mu izina rya ekipi yose yafashe kugeza aya makuru turabashimiye, tubifurije gukomeza kugira ibihe byiza, mutangire weekend neza ariko mukomeze kwirinda COVID-19. Ngendi Gloria Mukamabano, Imana ibarinde.